Duhuje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye mwese aho muherereye, mwe mudahwema kunyereka ko munshyigikiye, mwe mukunda ibyo nkora. Ndabashimira kandi cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Abashyashya kwica nayo Birakoreka, ikaze cyane nanone. Hari ukuntu abantu bishyira hamwe noneho bakakurwanya bakoresheje amagambo. Iyo bakoresheje iyi ntwaro rero, byorohera abantu kugutsinda naho bo ntayo baba bakoresheje. Ni ukuvuga ngo burya ijambo ryihuta kuruta ibindi bintu byose bibaho. Umuntu ashobora gusanga washonje akajya kuguhahira, akaza akanagutekera. Mu by'ukuri ni igikorwa gikomeye cyane pe cy'indashyikirwa. Ariko igihe bifata kugira ngo bisakare ntabwo ari kinini nk'igihe amagambo afata. Rero burya iyo umuntu yakuhagurukiye akakurwanya akoresheje amagambo, byanze bikunze hari inzira zimwe na zimwe zawe zifunga kubera aya magambo yakoresheje. Ntabwo ari buri muntu wese wumva ikintu ku muntu noneho ngo abanze ashakisha ukuri. Oya, abantu ubundi muri kamere yacu dukunda cyane cyane ibyo tubwiwe. Ntabwo ari buri wese wumva amabwire, ariko abenshi, umubare munini wumva amabwire kuruta kwimenyera ukuri. Yego, ababyumva mu mutima we cyangwa se abafite ibintu ibisubizo bibiri cyangwa ibibazo bibiri akibaza ate se uyu muntu yaba arengana. Igisubizo gihita kiza cyihuse kiravuga ngo nta nduru ivugira ubusa ku musozi. Urabyumva kandi urashidikanya ukavuga uti se nsanze arengana, ariko ikindi gisubizo kikaza kiruka kikakumvisha ko uyu muntu batapfuye kumuvuga. Ni ukuvuga ngo ya magambo aragenda akagusenya, niba ari mu kazi aragusenya. Hari abantu birukanwa mu kazi kubera amagambo bavuzweho. Niba ari mu rugo akagusenyera urugo, hari abantu basenya ingo kubera amagambo. Ntabwo ari buri mugabo cyangwa se buri mugore wese uzabanza kujya kumenya ngo ese ibyo bavuga ku uwo twashakanye ni ukuri cyangwa ni ibinyoma barashaka kudusenyera. Inshuro nyinshi ibingibi umuntu abyibuka iyo amazi yarenze inkombe, wenda ugasanga hari amagambo mabi wavuze ku mukunzi wawe akamukomeretsa. Niba ari n'urukundo yagukundaga rugasa n'urugabanuka, noneho wazamara kumenya ukuri. Mu by'ukuri ya magambo wavuze ariya atera igikomere kidasanwa, ariya icyanzu aca mu muntu ntabwo kijya gisanwa. Igipangu bagipfumura bagacamo icyanzu, wazabona akanya ukagisana hagasana ahandi. Ariko uko byagenda kose igikomere umuntu yaguteye kubera amagambo, nubwo wagira ute ntigisanwa, murongera mugakundana mugaseka mugasabana, ariko ya magambo mabi wamubwiye muguma. Rero amagambo arasenya burundu. Niba hari abantu ubona baguhagurukiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ahariho hose bakuvuga ukabubona amagambo bakuvuga byanze bikunze azagira ibyo akwangiriza, tangira ukibyumva ko bari kukuvuga. Witangira baramaze kukusenya cyangwa se kukwangisha abantu ngo noneho ubone kugira icyo ukora, uyatangira hakiri kare. Utangire usenge isengesho ricubya abo bantu, utangire usenge isengesho ritatanya abo bantu. Inama bagiye bo guteranirira hamwe kukurwanya batatanira aho baziteranyirizaga, aho bateraniraga bahatatanira. Umwe nahagera buri uwundi kubera isengesho. Usenga isengesho rikuzanaho igikundiro kivuye ku Mana, kuko ibi bintu biragusenya. Kandi kugira ngo uzongere umere nka mbere ntabwo byashoboka. Abantu benshi baba bagenda bibaza ngo ariko ngo uzi ko bishoboka kuko uyu muntu ibyo avuga ari byo. Hanyuma rero senga isengesho wumva ushaka, nurangiza
ushobora kubikora uri gusenga cyangwa ushobora gusenga gusa nta kindi kintu ukoresheje nta kintu byawe utwaye ufata akantu wenda nk'agakombe ugashyiramo ikiyiko cy'ikawa ikawa nyine iyi dukoresha turi kunywa warangiza ukayikaraba mu maso ugakaraba icyasha uri guterwa na ba bana ugakaraba iminyuka iyo ari yo yose uzoherezwaho itewe na ba bantu baguhagurukiye ugakaraba buri kintu cyose kikubangamiye ukabikora iminsi irindwi umunsi wa mbere uwa kabiri uwa gatatu gutyo kugeza ku minsi irindwi nshuti uzi ko ugira igikundiro wasoza iyi minsi irindwi ukajya wikarabira amazi arimo ifu y'umudarasini waba udafite ifu y'umudarasini ugafata utuvuvu tw'umudarasini hari abatuye aho babona utuvuvu ntibabone ifu cyangwa se bakavuga bati ifu ntituyizeye reka dukoreshe utuvuvu noneho ukagenda ukadusekura tukavamo agafu ukajya ukavanga n'amazi yo gukaraba yego bagutera bya bibombe by'icyangiro ubikaraba mu cyimbo cyo kwangirwa aho bashaka ko wangirwa ukahakundirwa ugira igikundira aho ugiye hose mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.